Ururimi rwoshywa n'urundi. Rimwe umunsi w'ubunani wari wegereje, hakaba umugabo n'umugore bari bamaranye imyaka myinshi. Ku mugoroba wa joro baricara baganira ibya mvahe na njyahe, bavuga utuntu n'utundi, reka si umunezero bari bafite bombi, dore ko uwo mwaka wari unashize bawufitemo amahoro n'amahirwe menshi. Ariko ikiganiro cyabo cyaje kurangira nabi. Biturutse ku mbeba, imbeba bubeba yagize itya ibanyura hagati, yanduruka, batangira kuyiha urw'amenyo, bariyamira cyane karahava. Baraseka, barakwekwenura sinakubwira. Aho bazanzamukiye, umugore ati: "Iriya mbeba nahoze nyibona iriya mu mfuruka y'epfo." Umugabo nawe ati: "Imbeba iturutse mu mfuruka ya ruguru, niho nahoze nyirora isereganya." Umugore aramusubiza ati: "Rwose iturutse hariya hepfo." Umugabo nawe ati: "Oya rwose waroye nabi, iturutse mu mfuruka ya ruguru." Umugore arongera ati: "Ubundi ndakuzi ntujya wemera, wakwemeye ko nayibonye neza." Umugabo nawe ati: "N'ubundi ni uko abagore mwabaye, mujya impaka zanga turwane." Undi ati: "Aho wenda n'ibyawe wavaho uhakana ko mvuga ukuri ngo ni ay'abagore." Umugabo ati: "Ndakuzi." Umugore ati: "Ndakuzi ari jye." Sibwo umwe azirimukiwe, sibwo undi afashe ubushungu, sibwo bashunguranye ubwo. Ye ngaho ye, nguko ruri hasi hejuru, umwe ati: "Urushyi nturuzira." Undi ati: "Ngiyi inkoni, umva umugeri, umva igipfunsi." Nuko barakomeza baragundagurana, amaherezo baza gukizwa na mbuga. Kuva uwo mugoroba barasirika, ntihagira uwongera kuvugisha undi. Burira buracya, bakirakaranyije burongera burira. Bukeye umunsi w'ubunani uragera, noneho umugabo iby'abagabo agerageza kurura umugore we, aratangira aramubwira ati: "Niko nyirana, kurora umwaka mushya watangiye tukaba tutari dukwiye kuwutangirana uburakari, twakwirengagije ibyo twagiranye ejo tukabyihanganira maze umwaka tukawutangira neza." Umugore ati: "Rwose nanjye ni uko mbyifuza." Nuko baraseka bifurizanya umwaka mushya muhire, mbese biba nk'aho ntacyo bigeze bakorerana kibi. Baranywa bararya, bishimira umunsi w'ubunani. Hashize umwanya umugore arahimbarwa, abwira umugabo we ati: "Erega n'ubundi twari twapfuye ubusa, wowe se nakubwiraga ko imbeba iturutse hariya ukanga kubyemera." Umugabo ati: "Ibyo kabishywe ntabyemeye, siho yari iturutse, yari iturutse mu mfuruka ya ruguru." Umugore we ati: "Waroye nabi." Umugabo we ati: "Waroye nabi ari wowe." Umugore ati: "Ntacyo ujya wemera ndakuzi." Umugabo ati: "Wowe wavutse ntacyo wemera." Umugore we ati: "Urasubiriye kandi." Ubwo ga nanone intambara ibirarose, baremvekana, barwana inkundura. Icyo gihe uwabakijije ngo ntibura kibara. Njye sinari mpari, nari nigiriye ibugibwa kwidagadura n'abunani. Ururimi rwoshywa n'urundi.